sha ibinyoma byawe se sha ubundi abakobwa mwese muzi kubona ko muri kimwe none urambeshye ngo uransura iki kandi uba wasanga uba wambeshye ugasura abandi sha ako burasi nkwihambiraho uvugisha ukuri ugiye koza shawa izo ni injugu umva uretse ndabona umukecuru aje kandi itonde mfite umukecuru kazi ubwo ndongera nkuhamagara mubwira ariko nizere ko kumbwira ko ugiye kuza kunsura biri seriye byose okay nimba biri seriye noneho ni sawa ngaho aho ni sawa reka nze ubwo ndaje muvugishe mu kanya gusa nyine nushaka ube wo guhituza ubwo we kwakwanya ko guhita ungeraho sawa Dodo wena hano nkwereka ikintu mfasha rwose njyena ariko none mukora naye mukono wabo twifashe vayo nkwereka ikintu mfasha rwose nawe rero ndashaka guteka hakiri kare nsubo nkubu ndashaka guteka hakiri kare mfasha ukatiza inyanya ndashaka kwitekera inyama akanyama reka bite bimwandikira message uvuga ati wamuke turye no kuri aka kanyama ndetse kandi ari umukobwa n'undi wari ugiye kunsura w'inshuti yanjye ukagenda biburye no ku kanyama ahubwo ninjye wabyawe neza koko ako se tukira umwana wanjye abakobwa ese upfa iki n'abakobwa niba ngiye mba nakugaruye bya bindi bya nijoro none se urabona nari mu myaka nyine yabyo imyaka yo gukunda abakobwa ariko se nk'abakobwa mbona aha bacicikana utaruhukira abakobwa ubona abakobwa bazakugeza hasi byorere kubivugaho niba ngibi ngiye mfa n'abantu b'abakecuru none se hari ikibazo ufite oya ndagifite kihe abakobwa guhera saa moya kugeza saa tanu z'ijoro ese ubundi abakobwa bakuramo iki ubwo rero reka twitekere inyama twirire ibyo ngibyo tubyihorere n'ubundi rwose ndetse y'inzi ni wowe gusa dutuka aretse nkakugira inama nkaguhana umwana wanjye ubundi ibintu urimo koko ari byo inama se ngaho mbwira nta kibazo none se iyo ubona abakobwa bakumazeho utuntu reba ukuntu wanarutse reba ukuntu usigaye umeze none se ntibabe ibyo nyine ndabizi ariko none se basi washatse ugashaka umugore umwe ntumva ko ari umugore umutunze byibura none se ubu umugore namukoresha ikingano none se bari abakobwa bacicikanwa ahangaha bacicikanwa aha ubona bo ubakoresha iki koko mbwira nawe mbwira mwana wanjye ko ubona iherezo ryawe ari irihe n'abakobwa ba buri mwanya udukobwa se nari bwatere utwana umukobwa nari bwatere ndangiye ndi umwana mwiza nabibwirwa n'iki ahubwo njyewe njya nyura ku muhanda se ukabona nkabona ubwana bwinshi nkeka ko harimo nabuze kubana yampaye ngo muri buriya bwana harimo abana nawe ntugakane abakecuru namwe nyemerera mwana wawe nimba ari ibyo n'izo nyama zifashe reka mbe ngiye ubuze ubundi uraryama abari abana nkeka ko harimo abawe ntabwo biri gusa reba wamanitse amahahara wamenetse amaso ntushyire umutima mu nda ibyo urya sinzi ahantu bijya kubera gutekereza cyane gerageza bikuremo bari abakobwa ufate umukobwa umwe basi reka njye abakobwa sinabikura none amaherezo nzakomeza none z'ubundi wakwanga ikintu ukunda mukunda bose buriya ugira imitima ingahe isuku ahubwo rubanda baranatinyuka uyu munsi ntajya ku nyama zanjye azazinyishyura nako narya ku nyama wahaye none se ariko nyine bizahita birangiriraho niko nkora amaherezo ariko hagati aho rero reka duteke izo nyama n'ubundi azasange ziri kuko n'ubundi izi nyanya hanyuma noneho uzikate neza nazironze sibyo nurangiza ndaje nyine ndaje ndebe ko n'imbabura yafashwe
ubwo si izo nyama ziri kandi zo nshaka gukata ndaje banza ukate izi nyanya neza dore harimo zitangiye kugira ko yara ko zimaze iminsi zitinze utu twose udukureho hanyuma uzikate neza sibyo banza ukureho gato banza ukure ariko rwose wisubireho utuze ako ntabwo urimo urakomeza ubigarura nonese ko ukore ibiguteza imbere kuko bera abakobwa nta kintu na kimwe ashobora kukugezaho uri kumva none se ubu ngubu abakobwa rero mba none se kuvuga ngo ntakintu uzamuzaho ariko si ubu bakunda bose ndagerageza nka babiri nk'umwe guteze hasimburanya ni ugasimburanya urabona hari ikintu bizakugezaho buriya none se ubundi ngukunda nari aho watangiriye hari inyungu na nkeya wigeze ubona mu bakobwa bagenda ahangaha ngenda mbona inyungu se inyungu ubundi mu bakobwa nyine inyungu se njyewe rero uzi naragerageje ndakurera urakura none nkaho wagize icyo wimarira ngo witeze imbere ndabona ibintu byose bishira mu bakobwa uzi ko ngiye gufata umwanzuro umukobwa uje aho wese nkamwirukana kandi rero mva n'izi nyanya nahita nzireka none se nimba umushyitsi wanjye agiye kuza waguze inyama ngiye no guhata inyanya noneho urebe umuntu ungana gutya ngiye no kugira inyanya ntanaziryeho noneho ukamwirukana urumva nabyemera se ibyo ubasehera nibyo byinshi waranaganye reba ukuntu wabaye reba ukuntu wahindutse ntucyambara inkweto ntukigira ute reba koko ubundi iyo ugenda no mu bandi bana mugana ntabwo uba wireba ngo wumve ko ufite n'umugayi abakobwa bahora baza bakomanga uzi ko n'abaciro ry'umugani mu babyeyi wagerageje koko ugatuza none se nk'ubu koko utabiye usibye Delphine ubushize na Kamariza waje ejo bundi we n'ubundi nubwo twese dushwana hari abandi uheruka se uwo nguwo wonyine ugiye kuza hari ubundi none se ugiye kuza gahunda mufitanye nyine araza nsure numva nyine twari turimo tuvugana akaza akansura agahita asubira rero kuko uguze n'inyama ni byiza nyine kuko bakunda inyama nazirya azajya ahora azanye njyewe nakubwiye ko ngiye gufata umugambi wo kubirukana hano bari abakobwa bose zanyuma ni izanyazo dore tega rero fashe cyangwa wowe unyebera kubera ko jewe ndi gususumira numva rero nkubwire inama nka nyoko ndabikubwira nkabona urabigira ibikino nimba kwifata byarakunaniye kureka uburaya bikaba byaranze shaka umugore ndebe icyo umutungisha wakibwawe